Kwizina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Mbabarira Nyagasani nagucumuyeho, mbabarira unyuhagire mpinduke mushya. Ngaha ndaje nciye bugufi imbere yawe ngo nkurangamire, ndi hano nguteze amatwi Nyagasani ngiririra. Amasomo y'uyu munsi. Uyu munsi turi kuwa gatatu w'ivu, umunsi wa mbere w'igisibo. Igisibo cy'iminsi 40 tuzirikanamo imibabaro y'Umwami wacu Yesu Kristo. Isomo rya mbere turarisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Yoweli, umutwe wa kabiri, umurongo wa 12 kugeza ku wa 18. Na n'ubu kandi uwo ni Uhoraho ubivuze, nimungarukire n'umutima wanyu wose. Mwigomwe mu byo kurya, murire kandi muganye. Nimushishimure imitima yanyu aho gushishimura ibyo mwambaye, maze mugarukire Uhoraho Imana yanyu, kuko agwa neza akanagira impuhwe, atinda kurakara, akaba n'indahemuka, kandi ntakunda guteza ibyago. Hari uwabimenya se? Ahari wenda ntiyazisubiraho? Ahari wenda icyago ntiyazagisimbuza umugisha, akongera gushimishwa n'amaturo n'ibitambo mwatura Uhoraho Imana yanyu? Nimuvugirize ihembe i Siyoni, mutangaze hose igisibo gitagatifu, kandi mutumize bose mu iteraniro. Nimukoranye rubanda, muhamagaze ikoraniro ryose. Nimukoranye abasaza n'abato, ndetse n'abakiri ku ibere. Umukwe nasohoke mu nzu ye, umugeni nawe ave mu cyumba cye. Abaherezabitambo ari bo bashinzwe imirimo y'Uhoraho, nibaririre hagati y'umuryango w'ingoro n'urutambiro, nibatakambe bagira bati: Uhoraho, babarira imbaga yawe, wikoze isoni umurage wawe, ngo amahanga awihindure urw'amenyo. Ni iki cyatuma mu mahanga bavuga ngo, mbese Imana yabo ibahe? Nibwo Uhoraho agiriye ishyaka igihugu cye, maze ababarira umuryango we. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ni ya 51, umurongo wa 3 kugeza ku wa 6 AB, hanyuma tugafata umurongo wa 12 kugeza ku wa 14, tugasimbukira ku murongo wa 17. Ngiri Uhoraho, kuko twacumuye. Mana yanjye, ngirira imbabazi ukurikije ineza yawe, kubera impuhwe zawe nyinshi umanagureho ibyaha byanjye. Nyuhagiraho wese ibicumuro byanjye, maze unkize icyaha nakoze. Koko nemeye ibicumuro
uri aho atagaragara, maze so umenya ibyihishe azabikwiture. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristu bavandimwe namwe nshuti nkunda, nimugire amahoro ya Kristu. Twongeye kugirirwa ubuntu. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Ni umunsi dutangiraho umunsi w'igisibo cy'iminsi 40, tuzirikana imibabaro y'Umwami wacu Yesu Kristu. Igisibo rero nk'uko tubyumvise muri aya masomo, ntabwo ari igihe cyo gukambya impanga ngo twerekane ko dufite agahinda, twerekane ko twiyirije ubusa, twasibye kurya n'ibindi byinshi. Ahubwo ni igihe cyo kwakira urukundo rw'Imana, tugasobanukirwa kandi tukarushaho gucengerwa n'urukundo rw'Imana Data muri Kristu Yesu. Igisibo ni igihe cyo kwakira urukundo rwuzuye. Ni igihe cyo gukunda, tukongera tugakunda, tugakunda abandi nk'uko twikunda. Ni igihe cyo gutanga tutitangiriye, kandi ni igihe tumenyeramo neza umukiro wacu, inkomoko yacu, ndetse n'aho twerekeza. Igisibo kidutegurira kuzinjira mu munsi mukuru wa Pasika, umunsi w'izuka. Bivuze ko igisibo kidukura mu rupfu kitujyana mu buzima. Mu yandi magambo, tuva mu mibabaro twinjira mu byishimo. Uyu munsi rero, reka dushimire Imana ku masomo twateguriwe, kandi dushimire Imana ku bw'ijambo ryayo ridahwema kwinjira mu matwi yacu umunsi ku munsi. Ikimenyetso cy'uko Imana idukunda ni uko idahwema kutuburira, itubwira icyo ishima, icyo ishaka, n'icyo ishaka ko dukora. Ugukunda akuburira kenshi, ugukunda akwereka imitego aho iherereye kugira ngo utayigwamo. Data uri mu ijuru aradukunda. Data uri mu ijuru aje kutwibutsa igisibo akunda. Kwirinda gukora nk'indyarya, kwirinda gusenga nk'indyarya, kwirinda gukora byose twiyerekana kugira ngo abantu baturebe. Uyu munsi Kristu Yesu aradusaba kubaho nk'abana b'urumuri, kubaho koko nk'abahamya ba Kristu, tugakora byose, tugakora byiza, nta gihembo, yewe nta nyungu yindi dutegereje mu maso y'abantu, ahubwo tubigirira Data udukunda, kandi ngo we umenya ibyihishe azabitwiture. Ingororano y'umukristu nta handi iba mu biganza bya Data muri Kristu Yesu. Uyu munsi rero ni umunsi w'ivu. Nge nawe uyu munsi twasizwe ivu, ivu ritwibutsa ko duciye bugufi. Turi abana b'Imana, ariko mu mubiri twambaye turahamagarirwa kwicisha bugufi, guca bugufi tukarangwa n'urukundo, urukundo ruzira umupaka, urukundo rwa rundi ruduha kumenya ko umubiri twambaye amaherezo uzasubira mu gitaka. Turahamagarirwa rero gusenga dufite umutima uciye bugufi, umutima utunganye,
kandi umutima wuzuye ubusabane ku Mana. Turahamagarirwa gusenga, tugasenga dufite umutima utuje kandi utunganye, umutima wuje ineza. Turahamagarirwa gusenga nta buryarya. Ntidusenge twiyerekana nk'uko indyarya zibigenza, ahubwo tugasenga twizeye kandi tunyotewe no gukora ugushaka kwa Data, gutyo isengesho ryacu rikarangwa n'ibikorwa byacu. Isengesho ridafite ibikorwa riba ryapfuye. Uyu munsi tuributswa mu masomo y'uyu munsi kumenya neza igisibo Data akunda, Data ashima. Igihe cy'igisibo si igihe cyo kwihindura ukundi ngo werekane isura ibabaye, imyambaro idafite isuku, umubiri wanduye, ibintu nk'ibyo, kugira ngo ukundi werekane ko ushavuye, ubabaye, wiyiririje rwose, wibabaje. Oya, igisibo Data ashima ni ukwitagatifuza, ni ukwanga icyaha, tugakora ugushaka kwa Data kandi tugakorera byose mu rukundo, urukundo rw'abana b'Imana, urukundo nk'urwo Kristo Yesu yatweretse kandi adusaba kurangwa narwo, gutyo tukamera koko kumubera abahamya. Tuributswa rero uyu munsi ko igihe cyo kwiyiririza cyangwa se igihe cyo gusiba kurya atari igihe cyo kwishyira hejuru twumva ko dusenga kurusha abandi, kwihindura ngo twibabaze mu maso yacu dukambye impanga, twerekana ko twiyiririje. Oya, igihe twiyiririje dukwiye kwisukura, tukisiga, tukambara neza, tukaberwa, maze ugusiba kwacu dusiba kurya, twigomwa, dufasha abandi, ibyo byose bikamenywa na Data uri mu ijuru. Gusiba rero cyangwa se kwiyiririza si byiza kubivuga hirya no hino. Niba twari dufite akamenyero ko kubivuga hirya no hino, kenshi na kenshi twakambije impanga, twerekana rwose ko bitameze neza, ko dukwiye kubereka ko twe dusiba kurya, ntaho byaba bitaniye n'izo ndyarya Kristo Yesu atubwira uyu munsi. Umukristo ubundi ibintu byose arangwa n'ibanga, ibanga ritagatifu. Ibanga ntabwo ari ryo ubikiye umuntu gusa, n'Imana tuyibitsa amabanga yacu, gutyo tukayamenya twe twenyine hamwe na Data uri mu ijuru, uzi byose kandi ubona ibyo abantu batabona. Reka uyu munsi twige kwiyiririza bikwiye, twige kwigomwa kandi twige kwibabaza, ariko tubyereke Data uri mu ijuru, twirinde kwiyerekana mu maso y'abantu. Icyo ikiganza cyawe cy'ibumoso gikoze, icy'iburyo ntikikakimenye. Twe kenshi na kenshi dukunze kwirata, ugasanga ibyo twahaye abakene cyangwa se ibyo twigomwe tugafasha abandi bose batishoboye, ugasanga turabivuga twishyize hejuru, dore rwose njyewe ndafunga n'ikimenyimenyi, ifunguro ryanjye nari gufungura narihaye naka,
aho uburangije kubona ingororano yawe. Twige gufasha, ariko kandi tugire n'ibanga ibyo dukoze bimenywe na Data uri mu ijuru. Ibyo nicyo gisibo Data akunda. Igisibo cya kindi kidashaka icyubahiro. Igisibo utaraharaniramo inyungu zawe, ahubwo igisibo urabamo wakira urukundo rwa Data, gutyo ukamenyekanisha Kristo Yesu mu batamuzi no mu batamwemera. Abo wafunguriye uyu munsi rero, ushimire Imana yaguhaye ibyo ubasha kubaha, maze wirinde kugira ububibwira. Rwose dutange tutitangiye, kandi dutangane umutima w'urukundo, umutima utanga ibyo dukunda, kandi ugatanga utarobanura. Kenshi na kenshi dukunze gufasha turobanura abantu, ugasanga umuntu arakubwira ati njye naka sinamufasha kuko n'uyu n'uyu, njye naka sinamufasha bimeze gutya na gutya. Aho rero niba njye nawe twarobanuraga abo dufasha, reka uyu munsi dusabe ingabire yo kugira ngo twirinde kurobanura abana b'Imana, gutyo iki gisibo dutangiye kitubere urumuri ruduha rwose gukora ugushaka kwa Data mu rukundo rwa Data, kandi twese tubashe kubana kivandimwe nk'abana b'Imana muri Kristo Yesu. Uyu munsi girira neza abakeneye ubufasha, kuko nabo nibakubonaho urugero rwiza bazakwigiraho, gutyo umuco w'abana b'Imana ukwire hose no muri bose. Reka uyu munsi dusaba Imana ingabire yo kwisukura rwose, twitagatifuze, maze iki gisibo tukironkeremo ingabire yo gukomera kwibanga ry'Imana, gukomera mu kwemera, gukomera mu rukundo, kugendera mu rukundo no kurangwa n'urukundo. Gutyo iki gisibo ntikitubere impfabusa, kuko n'andi mahirwe. Uyu munsi ni umunsi wo kurokoka, ni umunsi umuryango ukinguye, umuryango w'impuhwe ukinguye, kugira ngo winjire mu mpuhwe z'Imana, ubashe kwisukura uko bikwiye. Iki gisibo reka dusabe Imana isukure imitima yacu, nk'uko umuririmbyi wa Zaburi yabivuga ati, unyuhagireho ibyaha byanjye byose, maze nererane kurusha amasimbi. Imana iradukunda, nituyisaba kudutagatifuza, kudusukura tukaba beza, tukaba bashya, irabikora kuko niki ishaka. Ishaka ko tuba beza, ishaka ko turangwa n'ibikorwa byiza, ishaka ko dukundana, tukabana kivandimwe, nta wishisha undi, nta kwivangura, nta kwironda, cyangwa se nta kugenda utinya mugenzi wawe. Reka iyi minsi 40 dusabe Imana iturinde imitego ya Sekibi yose. Niba wavugaga amagambo menshi mabi yasebanya, saba Imana iguhindure, mu kanwa kawe hajye hasohoka amagambo meza ahumuriza. Ntibagenderaga mu nzira mbi, saba Imana isukure ibirenge byawe, maze ujye ugendera mu nzira ziboneye. Niba wizirikagaho ibintu ukikubira, ukanga gusangira n'abandi, cyangwa se ugakubita abandi, saba Imana amaboko yawe n'ibiganza byawe bibe ibitanga ibyiza, kandi nawe wakire ibyiza,
ariko igihe cyose ushimishwe no gutanga, uha abo urusha amaboko. Maze ibiganza byawe n'amaboko yawe, Imana ibihe imbaraga zo gukora ibyiza. Wirinde kugira uhohotera kuko umurusha amaboko, kuko umurusha imbaraga. Wirinde kugira uwo ugirira nabi kubera ko umurusha ijambo uvuga ukumvikana hose no muri bose kubera igitinyiro ufite. Reka muri iyi minsi y'igisibo tusabire isi yacu, tusabire diyoseze zacu kugira ngo tugire abasenyeri n'abapadiri beza, abapadiri b'abatagatifu, maze iki gisibo babashe kuduha koko ijambo ry'Imana riduha ibyishimo n'umunezero wo guhamya Kristo Yesu twemeye, Kristo Yesu twakurikiye, Kristo Yesu udukunda kugeza adupfira. Reka dusabire za santarali zacu kugira ngo abakristu bose basengeramo ndetse n'abandi bose bahanyura nk'abashyitsi babashe kugira inyota yo kumenya Kristo umukiza. Gutyo iki gisibo kibe ifunguro rya bose, maze bamenye neza ukuri, bamenye Kristo nzira, ukuri n'ubugingo. Nitumara kumenya neza urukundo rwa Kristo, turukwize hose no muri bose mu igihugu cyacu kirangwe n'abantu beza, abantu bafite urukundo, abantu batironda, abantu batirobanura, abantu baharanira iteka gukundana, bagafashanya kandi bagasabirana. Gutyo buri wese afate mugenzi w'ukuboko, maze muri iyi minsi 40 tugendane nk'abana koko bava ku mubyeyi umwe, nk'abana koko basangiye umurage, nk'abana koko bashaka icyiza. Gutyo amahoro ature mu mitima yacu, mu ya bagenzi bacu, gutyo igihugu cyacu gitunga amahoro, gitanga amahoro. Kandi isi yose igire amahoro, ibikesha abana b'Imana basenyera umugozi umwe bakagendera mu nzira iboneye. Dukomeze rero dushimire Imana iyo rukundo ruhoraho, kandi iyo idukunda bizira umupaka. Twongere kandi twibukiranye ko igisibo ari igihe cy'imbabazi, imbabazi zizira umupaka. Igisibo ni igihe cyo kwiyunga n'Imana kandi tukiyunga na bagenzi bacu, tugasaba imbabazi, tugatanga imbabazi. N'uwazikwimye wowe uzimuhe, kuko ni wo mukoro ufite. Wigumane iryo deni. Ubu noneho ufite umwanya uhagije kugira ngo wiyunge n'uwo mwaba mufite icyo mupfa. Bibaho Imana, kuko idukunda ihora idutegeye amaboko kugira ngo tuyisange, maze idusanganize impuhwe zayo. Uyu munsi ni umunsi w'impuhwe. Reka dukomeze dushimire Imana kandi dusenge nta buryarya, tubikuye ku mutima, kugira ngo abemera Imana bayihamye by'ukuri tuve mu buryarya, tuve mu ndyarya, maze tube koko abana b'urumuri. Gutyo ikibi kive mu mitima yacu. Hari byinshi bitunanira, ariko kandi
tubishatse koko tubikuye ku mutima, Imana yabihindura mu isegonda imwe. Icyo bisaba ni ukwemera ko uri umunyantege nke kandi ukemera guhinduka, gutyo ukiroha mu mpuhwe za Data, mu mpuhwe za Kristo Yesu, gutyo twibanire n'urukundo rwa Data we ugira ibambe, maze twamamaze iteka impuhwe za Nyagasani, impuhwe zizira umupaka, impuhwe zitaturobanura. Aho babarira imbaga yawe, wikoze isoni umurage wawe, ngo amahanga awuhindure urw'amenyo. Tubabarire Nyagasani. Mana yanjye, ndemamo umutima usukuye, maze umvugururemo ibitekerezo biboneye. Ntunyirukane ngo unte kure yawe, cyangwa ngo unkuremo umwuka wawe uzira inenge. Irinda kugira neza mu maso y'abantu mugira ngo babarebe, mwaba mwivukije ingororano kwa so mu ijuru. Ibyo dukora byose rero tubikorere muri Kristo Yesu, gutyo Data ubona ibibera ahihishe azabitwiture, cyangwa se azabiduhembere. Ngiyo intego y'umukristu. Shimirwa Nyagasani, shimirwa kubw'ijambo ryawe uduhaye umunsi. Komeza ubane natwe, komeze uturindire roho n'imibiri, gutyo tubashe kuguhesha ikuzo aho turi hose, mu bantu bose n'igihe cyose. Mbifurije kugira igisibo cyiza. Imana ibaho umugisha kandi ibahozeho ineza yayo. Dukomeze dusabirane bamwe ku bandi. Nihubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nibubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amen. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Yesu ndakwizera. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urakidusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urakidusabira twese abaguhungiyeho. Bikira Mariya utarasamanye icyaha, urakidusabira twese abaguhungiyeho. Mubyeyi wababaye kandi utagira inenge y'icyaha, urakidusabira twese abakwisunga. Yosefu Mutagatifu, udusabire. Mbabarira Nyagasani, nagucumuyeho. Mbabarira unyuhagire, mpinduke mushya. Ngaha ndaje nciye bugufi imbere yawe ngo nkurangamire. Ndi hano nguteze amatwi, Nyagasani ngirira ibambe. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.